turabasuhuje kandi tubahaye ikaze kwiteganya gihe ryo kuri uyu mugoroba mugiye kurigezwa na Alphonsine Musanganire mukaba mwariteguriwe na Meteo Rwanda. Kuri tariki ya 9 Gashyantare 2023 mu gihugu ahenshi imvura yaguye ku masaha yo ku gicamunsi. Iyi mvura rero ikaba yaturutse mu bice by'iburasirazuba aho yatangiye no kugwa mbere ya saa sita. Ejo ku tariki ya 10 Gashyantare turateganya ko n'ubundi imvura izaboneka ku masaha yo ku gicamunsi mu turere twose tw'igihugu. Hateganijwe ko umuyaga uzaba ari umuyaga uringaniye ufite icyerekezo cy'iburasirazuba aho gana iburengerazuba ndetse ukazaba uri kuri degre celsius 3.5 ku isogonda. Mu gitondo nta mvura iteganijwe mu ntara y'amajyepfo, nta mvura kandi iteganijwe mu ntara y'iburengerazuba ku masaha ya mu gitondo. Nyabihu niteganijwemo igipimo cy'ubushyuhe kiri hasi kizaba kiri kuri degre celsius 11. Mu majyepfo igipimo cy'ubushyuhe kiri hasi giteganijwe mu karere ka Nyamagabe ndetse na Kamuhanga kingana degre celsius 13. Mu ntara y'amajyaruguru naho nta mvura ihateganijwe ku masaha ya mu gitondo, hateganijwe ko Burera riza bikonje kurusha ahandi kazagera kuri degre celsius 12. Mu burasirazuba nta mvura ihateganijwe ku masaha ya mu gitondo ahenshi muri ntara ndetse degre celsius 15 nicyo gipimo cy'ubushyuhe kiri hasi giteganijwe yo kikazaboneka Rwamagana ndetse na Bugesera. Uretse yuko muri ntara duteganya yuko imvura izatangira kugwa mbere y'ahandi nabwo ikazagwa ku masaha yegereza ya saa sita, ni ukuvuga hagati y'isaha ya saa tanu na saa sita. Hateganijwe kandi ko mu mujyi wa Kigali naho nta mvura ku masaha ya mu gitondo ndetse igipimo cy'ubushyuhe kikazaba kiri kuri degre celsius 17. Imvura iteganijwe ku masaha yo ku gicamunsi mu ntara y'amajyepfo ndetse Huye niyo izaba ifite igipimo cy'ubushyuhe kiri hejuru kingana na degre celsius 27. Hateganijwe kandi imvura mu ntara mu bice byinshi by'intara y'iburengerazuba. Rusizi rero niyo izaba ishyushye kurusha ahandi ku masaha yo ku gicamunsi. Imvura kandi iteganijwe mu turere twose tw'intara y'amajyaruguru ku masaha yo ku gicamunsi. Rulindo niyo izaba ifite igipimo cy'ubushyuhe kiri hejuru cya degre celsius 25. Nyagatare na Gatsibo zizashyuha ugereranyije n'ahandi mu ntara y'iburasirazuba zizaba ziri kuri degre celsius 28 ndetse naho hateganijwe imvura mu turere twaho twose. Mujyi wa Kigali nawo uteganijwemo imvura ku masaha yo ku gicamunsi, igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri degre celsius 27. Reka turebe rero indi minsi ikurikiye ikirere giteganijwe. Ku munsi w'ejo ku wa gatanu ku itariki ya 10 Gashyantare imvura irateganijwe ku masaha yo ku gicamunsi, naho ku itariki ya 11 ndetse no ku itariki ya 12 hateganijwe ko iyi mvura izagabanuka. Gusa nanone intara y'iburengerazuba ndetse n'intara y'amajyepfo zikaba ziteganijwemo imvura nkeya. Tugiye kureba igihe izuba rizarasira n'igihe rizarengera. Hateganijwe ko rirasa saa 12:05 za mu gitondo rikarenga saa 12:24 z'umugoroba. Mwakoze tubararikiye iteganyagihe ryo ku munsi w'ejo, tunabifuriza kugira ijoro ryiza.